Hari ikintu nkunze kubwira bano bakobwa bajya batwivumburaho rimwe na rimwe. Umukobwa hari igihe akwivumburaho ngo agambiriye kureba wenda ko uzapayinga attention kugira ngo wongere umusubireho. Kuri yewe ku giti cyanjye, ikosa rito umukobwa yakora ni ryo kumera nk'aho ugiye kuzategereza ngo kubona attention yanjye kugira ngo nzakugarukire. Umuhungu w'igikondo mba ngiye tukimara kumera nk'abatandukanyemo gatoya, iminota iba myinshi, 3 yonyine, mba maze kubona nka 200. Abakobwa b'iki gihe nta nubwo bakita ku isura, reka da, nta nubwo bakita ku bunini. Nk'ubu ngubu umuntu ngo ni igitubi n'ibiyo, no, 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 no. Pfa kuba gusa umuvugisha neza, ukanamushyirira cash kuri MoMo, biba byarangiye. Tunatibua tibua, tunapangua pangua. Ndabeshyera? Muri commentaire mumbwire. Oya, njyewe iyo unkomye ndemera. Ejo bundi hari umwana wavuze ngo Jay Squeezer wa mipango ngo asa n'ingurube. Navuga nti umuvandimwe se yavugaga ingurube nini, intoya se, y'ikibwana? None se yavugaga ibwegetse? Kuko nanjye naragiye kuko njya mu kirori nkabona hari ukuntu amashusho yenda gusa. Ndagira ngo namwe muri comment aho ngaho mumbwire, mwebwe iyo mubibona mubona ari ikinini, mubona ari agato, mubona ari ingurube nyabaki? Twaendana. Namaze gushyiraho umupaka, namaze gushyiraho full stop. Ni ukuvuga ngo wa mukobwa we, niba ufite emergency cyangwa se niba ufite shida y'amafaranga arengeje inote yaya, inote ya 5, si ngombwa nge kumpamagara. Kirazira kikaziririzwa, hita uhamagara ababyeyi bawe bagufashe. Ariko muzi amafaranga ahora agenda buri munsi, amafaranga ari hejuru ya 5, ngo agacumi, ngo 8, ngo 7, ngo 20. Ibyo njye nabivuyemo burundu. Niba arengeje 5, hita uhamagara so cyangwa nyoko direct. Nabonye hari ibisenzi byambonye ndimo ndikubitira ka kude turune, ndimo narenza utuntu tw'utugeri, twa tugeri twanjye, barikubitira gake gake. Yego, mbona ibyana birayifashe sha video yanjye, ngo biragiye birazuminze, ngo birashaka kureba amabya gace nyoko. Kugira ngo uzapfe kureba ibya byanjye biragoye, my brother. Akibaze kubona uri umuntu w'umugabo ufite nawe imboro n'amabya, ukajya kuzuminga amabya ya mugenzi wawe ngo mpaka ngo uyarebye. Yo mwarajomwe.